Ngwino, ngwino tuganire. Yego mama. Hari icyo nifuza kukubwira. Maranye iminsi agahinda kuzuye umutima wanjye. Ugaterwa n'iki? Hari ibintu byinshi ntajya menya ukuntu byabaye. Ngo nk'ibihe? Izi saha kera mwebwe mwari mutaravuka, ariko hari ibintu byabaye nkibaza ese aba bantu barabitekerejeho cyangwa byarabagwiririye? Ni ukuri mpora mbyibaza, ariko Imana izamfashe nzabikire kuko bigoye umutima wanjye. Kagira inkuru. Uzi yuko Abanyarwanda bakundanaga bakishimana, ari abavandimwe, nta kibazo na kimwe abantu bafite, ariko ngiye kubona mbona umunsi umwe natwe ntitwari bakuru mwana wanjye, twari tukiri batoya, ariko ngiye kubona nkumva ngo bamwe abafite ubwoko ubu n'ubu, abandi bafite ubwoko ubu, bamwe birara mu bandi, batangira kubica, kandi barabavandimwe ni ukuri. Narabyumvaga. Barabana, ariko ntitwabashije gusobanukirwa icyabibateye. Ariko hari ikintu kimwe numva nakora, banza ntashira agahinda. Oya wagashira. Ntagashira, numva muri njyewe nakandika ibaruwa nkabaza bariya bantu icyabibateye. Urumva atari byo? Nibyo rwose mama. Reka rero mfate urupapuro rwanjye nandike ibaruwa, nindangiza nyigusomere. Cyane. Uteze yombi. Hanyuma iyi baruwa nzayitanga izabagereho, sinzi uzayinsobera, sinzi uzamfasha kugira ngo iyi baruwa izagere ku bantu bakoze amabi, ariko yenda byaruhura umutima wanjye. Cyane. Reka noneho nandike vuba vuba, reka ntangire. Ariko se buriya barya, reka mbandikire. Reka mbandikire. Gira wandike. Mbabazi, ndimo kwandika, ndashaka kubabaza icyabaye. Habaye iki? Ni iki cyabaye? Mwana wa, nawe urambiwe, ngwino nyegera, ariko genda ubanze uzane umwambaro wambare wifubike. Ihute uzane umwambaro muze hano mu gitaramo, sibyo? Ubwire na bagenzi bawe baze mu gitaramo, hari turimo kuganiraho nshaka ko tumenya ngo ni ibiki. Ngwino mwana wa, ngwino, ngwino. Genda ubwire mukuru wawe aguhe icyo kwifubika, genda aguhe icyo kwifubika, turimo kuganira, nawe uze tuganire. Ngaho ihute aguhe icyo kwifubika nk'iki twifubitse, nawe uze tuganire. Uramusanga hariya mu marembo, niho agutegerereje. Ngaho nyaruka wifubike, sibyo? Rero nari ndangije kwandika. Nari ndangije kwandika, reka ngire ngusomere wumve. Cyane. Iyi baruwa yanjye ndashaka kuzayiha, ariko se buriya ntuzayintangira ra? Nzayikugereza aho igomba kugera. Uzayintangira? Cyane. Ugomba kuyintangira. Nibyo, kuko ni ikibazo gikomeye cyane, ariko bizaruhura umutima wanjye, bizaruhura umutima wanjye. Nsomera twumve. Iyi Nsomera baruwa twumve. nizagera ku bo yagenewe. Rero umuhungu wanjye, yaba ari uwo nari nyisoje, reka nze basomere. Mukobwa wanjye waje nawe? Yego, reka rero mwicare mbasomere. Ibaruwa narangije kuyandika, numva ariyo izamfasha gushira agahinda, nkabanza nkamenya impamvu. Numva uko nayanditse. Iyi baruwa yagenewe abakoze jenoside. Ku muntu wese wagize uruhare mu kwica Abanyarwanda, by'umwihariko Abatutsi. Ndakwandikira nkiri umwana, ariko umutima wanjye nuzuye agahinda, ubwoba n'akababaro gakomeye. Nta jambo rishobora gusobanura neza ibyo narinze, ibyo nabonye, n'uburyo narokotse mu gihe ababyeyi banjye, inshuti zanjye n'abavandimwe banjye bapfuye imbere y'amaso yanjye. Ndashaka kukubaza, ariko nshobora kuba ntazabona igisubizo. Kuki wabigenje gutyo? Kuki wahitanye ababyeyi banjye, abana bagenzi banjye n'Abanyarwanda b'ingeri zose? Byari ibyishimo? Mbwira, wabikoze wishimye? Ese byari bibabaje? Sobanurira kuki wabikoze. Ese nta wari wakubaza impamvu? Njyewe ndakubaza uyu munsi, wabitewe n'iki? Wabitewe n'iki? Sobanurira, sobanurira. Ni iki cyaguteye kwica abacu? Ababyeyi bacu urabica bose, urabamara. Nubwo ndi umwana, umutima wanjye wumva uburemere bw'ibyo wakoze. Ntabwo nshobora kuguha imbabazi, ariko ndashaka kumenya impamvu. Ese ushobora kumva icyo wakoze kitazibagirana, amarira yacu atazigera asaza, amateka yacu azakomeza kukubaho mu mutima? Niko, ni iki cyabiguteye? Ni iki cyabiguteye kugira ngo ubabaze Abanyarwanda? Nshaka kukubwira ko nubwo wambabaje cyane, ubuzima bwanjye buracyakomeza. Ndakomeza kubaho, ndibuka abacu, kandi nzakomeza gusakaza ubu butumwa bwo kwibuka no kwibuka abacu ndetse no kurema amahoro. Ushobora wowe kubaho uzi neza ibyo wakoze, uzi uburemere bwabyo? Sobanurira. Uri n'urwibutso rwanjye, uru rwose ni urwibutso rwanjye. Ibyahise ntabwo byazasubirwa, ntabwo bizasubira kubaho, ariko ejo hazaza hari ukuri. Kwibuka no guhanira abakoze jenoside, tugomba kubiharanira ko itazongera kubaho ukundi. Urakoze, unsobanurire ibyabayeho, icyabiguteye, niba hari ipfunwe ufite mu mutima wawe. Ese ubasha kwicuza? Ubasha gusaba imbabazi? Turahari, turahari kukubabarira, ariko ari ukubanje kutubwira ukuri kw'icyabiguteye, kuko n'ubu ntabwo turabishyikira, ntabwo turabisobanukirwa icyatumye ubikora, icyabayeho kugira ngo umene amaraso y'inzirakarengane. Dusobanurire icyabiguteye. Turahari, turiteguye kugutega amatwi ndetse no kukubabarira, kuko natwe turakomeje urugendo rw'ubuzima bwacu n'abana bacu. Twarakuze, twarabyaye, abana bacu bameze neza, ntabwo twashize, turacyariho, turakomeye. Unsobanurire, nicyo nifuza, niwo umutima wanjye waruhuka. Urakoze kunsobanurira. Bana banjye rero, nicyo cyari kiri ku mutima wanjye. Nditekereza yuko aba bantu nibasoma ibaruwa bakansobanurira, nzamenya ukuri, nzaruhuka umutima wanjye. Ni icyo ngicyo cyari kiri ku mutima abana wanjye. Nawe mutware wanjye, ndagira ngo aba bazansobanurire icyabibateye, yenda umutima wanjye waruhuka kandi ukabababarira. Yego rwose, na Yesu yaravuze ngo: "Nimumenye ukuri, ukuri kuzababatura." Ubwo rero niyasobanura amaze gusoma iyo baruwa, ni ukuri icyo Abanyarwanda bakeneye ni ukubaturwa, ni ukugira umudendezo. Humura, igisubizo kizaboneka kandi Imana iri kumwe n'Abanyarwanda bose. Ni ukuri, Imana izamfashe kumenya ukuri. Ahari naruhuka umutima kandi nkanezerwa, nkumva nduhutse, nta kintu kikitsikamiye umutima wanjye. Kandi ntekereza yuko Imana izabimfashamo. Imana niyo kwizerwa, izabigufashamo kandi irabishaka. Ni nawo umugambi wayo ku bakomeretse bose. Humura, witinye. Namwe Banyarwanda batwumva, ntimugire ubwoba, kuko Imana yacu irahari kugira ngo isane imitima y'ababuze ababo, y'abababajwe no kubura imiryango yabo. Nimuhumure, Imana iri kumwe natwe kandi ikunda Abanyarwanda. Murakoze rero, tugire umugoroba mwiza. Reka tujye kuryama, igitaramo cyacu tugisubikire hano, tuzasubira ejo. Rero muryame neza, musinzire neza, Imana y'amahoro ibarinde neza. Murakoze cyane.